Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera intambwe Muhinzi ndiza nashidikanya ko ukomeje kumererwa neza nkuko mubimenyereye ni amasaha meza n'amasaha meza y'ishuri tugeze mu murima tugiye kwiga kuri uyu munsi rero turiga kuki kuri uyu munsi tugiye kwigira hamwe ku buhinzi bw'amashu amashu turayamenyereye ndetse akundwa na benshi uburyo agenda atekwa mu buryo butandukanye bitewe n'uko yakoresha yaba ari kuri salade cyangwa n'ubundi buryo ashaka kwinjira ariko kuri uyu munsi rero tugiye kuganira ku buhinzi bwayo ni ubuhinzi bwa ariko turuganira bwa kijyambere atari ubuhinzi ubujya tumenyereye ushobora guhinga ku karima k'igikoni yo kwifashisha ku rugo ariko akaba ari ubuhinzi bugamije inyungu cyangwa se ishoramari turaganira neza umurimo utegurwa gute ariko se mbere y'umurimo umurama cyangwa se imbuto yayo itegurwa ite ibyo byose n'ibindi bibaza turaje kurangiza ikigano wabisobanukiwe kuri uyu munsi ikigano ni Tera intambwe Muhinzi ngende Eric Ajeje tujye kuganira ku buhinzi bw'amashu wowe icyo usabwa ni kimwe no kutava imbere ya televiziyo yawe televiziyo y'u Rwanda kugira ngo tubane tuguhaye ikaze neza Eugene agronome murabo neza amakuru y'imisi amakuru meza hano mu buhinzi muhagaze gute muri iyi minsi bijyanye n'ino sezobe sezobe tugeze kure tuyitegura ndetse bihingwa bimwe n'imwe byatangiye kuhingwa cyetse aho nk'ibigori byatinze kuba mu murima ariko turi gushikaza abahinzi ko bakwihutisha ihinga kugira ngo tudakererwa n'iyi sezo imyiteguro rero igeze kure ndetse naho imyaka yamaze kumera yego ku kijyanye no gutegura ino sezo ni sezo ikunda guhingwamo kenshi harahingamo ibihingwa bitandukanye ibigori ariko akenshi kaba ari na sezo nayo ikunda guhingwamo n'imboga akaba ari nayo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi ku buhinzi bw'amashu yego ubundi buhinzi bw'amashu bukozwe kinyamwuga umuntu abwumva ashaka kumenya amashu bahinga ku karima k'igikoni amashu ahinga mu rugo ariko bwa buhinzi bw'amashu muhinzi akora kinyamwuga niko dushaka ko kutuganira ni ubuhinzi bwo babuteye gute ubuhinzi bw'amashu na amashu ubundi ni imboga nk'uko bivuze ni ubuhinzi nabwo bushobora kuba ishoramari twahoze tuvuga ko umuhinzi ashobora guhinga agahinga ibyo kurya gusa ariko ubu twamaze kubona ko ubuhinzi nacyo ni igice cy'ishoramari aho umuhinzi ahaguruka agashora imari mu buhinzi ejo ugasanga nawe yiteje imbere cyangwa se hari amafaranga inyungu abona akomora kuri iryo shoramari ryo mu buhinzi rero ubuhinzi bw'amashu ni ubuhinzi bushobora kuzana inyungu igihe umuhinzi abukoze neza agakurikiza amabwiriza yose agenga ubuhinzi bw'ayo mashu yabikoze neza abona inyungu nyinshi rwose kandi akiteza imbere nk'uko muri bugene mubibona hano muri site hari amashu menshi kandi yose abona isoko abahinzi bahinga bakiteza imbere tujya tubona amashu ku isoko arahari mu mirima arahingwa ariko ugasanga umuhinzi akenshi ntibafite bwa bumenyi bw'ubuhinzi bw'amashu ugasanga umuntu yibanda kuri bya bihingwa bindi ariko na ya mashu nayo ntahingwe neza n'umusaruro ntuboneke neza ubundi kugira ngo umuhinzi abone umusaruro neza yifuza w'amashu akora iki mbere na mbere ubwo turagira ngo duhere hahandi hasi byibura kugira ngo azabone wa musaruro koko ugera ku isoko ari mwiza nawe ukamuteza imbere okay murakoze kugira ngo umuhinzi abone iyo nyungu twavuze abikore nk'umwuga cyangwa se nk'ishoramari ni byiza ko abikora mbere ubumenyi butangira mbere agomba kuba afite ubumenyi muri ubwo buhinzi ndetse bigatangira kare aho duhera rero nk'ibindi bihingwa byose duhera ku mbuto nziza niba ushaka gukora ishoramari mu buhinzi hera ku mbuto nziza si n'amashu gusa hera ku mbuto nziza ibyo twita imbuto y'indobanure niba ufite imbuto y'indobanure deja wamaze gutekereza neza ko ugiye gukora igikorwa uzi neza ko kizakuzana inyungu ntabwo afata imbuto utazi nk'umwuko yayo ngo uyihinge ubwe kuri gushora imari rero iyo wagize imbuto nziza ufite imbuto nziza wayiteguye nicyo niyo etape ya mbere ya kabiri ni ugutegura ubumbikiro neza iyo wateguye ubumbikiro neza nk'uko bisabwa wa murama cyangwa se ya mbuto wateye iguhenze kuko ni imbuto y'indobanure uba ugomba kuyibyaza umusaruro yose utagize imbuto wangiza cyangwa se ngo uzigupfire ubusa kuko utabikoze neza cyangwa utabikoze kinyamwuga ubwo niba ubuhumbikiro bwateguwe neza kandi bugakurikiranwa haba kwicyo noneho kujya mu murima ubwo ni ikindi cyiciro nacyo cyo gutegura umurima uwo murima ugomba kuba uteguye neza hanyuma tukazawushyiramo n'ingemwe nazo zakurikiranwe neza nyuma yaho n'uwo murima nawo ugakurikiranwa neza kugeza tubonye umusaruro duhere kuri gutegura bwa buhumbikiro wari uvuze ubuhumbikiro bw'amashu ni ubuhumbikiro butegurwa bute tumenyereye bw'inyanya urusenda amapavuro bw'amashu bwo bukorwa bute urakoze ubuhumbikiro bw'amashu mu kubutegura duhera ku cya gice twabanje cy'imbuto nziza hanyuma yaho ugomba kuba ufite umurima uteguye ni tuvuga ngo uteguye ni uvuga ngo uhinze
uhinzi dutegura n'imborera yo gushyira muri mwabumbukiro bwacu hambira abize bataragira ubumenyi mu bijyanye no gutegura ubumbukiro yashobora kuba yafata umurama w'amashu umuhinzi cyangwa utamuhenze akawunyanyagiza mu karima ko twita umutabo cyangwa se bande ugasanga ya mashu amejeze acucitse cyangwa se yamwe ntanamire kuko yenda yashyizwe mu byakuzimo buri kure ariko uyu munsi muhinzi ategetswe ko asabwa kuba yategura akarima twita bande akagashyamo ifumbire mborera akazana imbuto nziza yizewe cyangwa se y'indobanure agashyira izo mbuto cyangwa umurama mu duferege dutoya tugiye turi mu muro mutabo izo ngemwe cyangwa se utwo turongo turi mu kabande kuri hagati ya karongo nakandi nibura muhinzi asigamo santimetero 15 uvuye ku karongo kamwe ujya ku kandi amashu akamera atandukanye kuri yabasha kubona urumuri ibyo bidufasha ko yamashu atamera acujitse kandi ntabwo ayashyira itaka ryinshi kujya abashe kumera yose nibura agomba gushyiraho itaka riri hagati ya santimetero cyangwa igice cya santimetero nyuma yaho agasasira n'ibyatsi byiza byumye akuhira mu gitondo na nimugoroba kugeza amashu ameze amashu ashobora kumera nibura icyumweru agatwikurura agatwikura agasigarana nibura ingemwe zameze neza kandi ku murongo zikabasha kubona urumuri bityo akaba yizeye ko zizakura neza atagize izabura mu mirimo itandukanye no mu buhinzi abamo ikintu cyo gucunga neza igihe umwanya dukoresha ushobora kuba ndi umuhinzi nkumva kugira ngo nzajye guhumbika bizantinze kwa gucunga igihe nkavuga nti ndategura umurimo wanjye neza imbuto ntazicishije mu buhumbikiro nterere rimwe mu murima ibyo bishobora kugira icyo byangiza ntabwo yaba ari ugucungura igihe agaterera rimwe yirinze na ya mirimo myinshi ni uburyo nabwo bwa tekinike yo gutera ariko ntibukoreshwa ku mbuto zose hari imbuto ushobora gucisha mu buhumbikiro wazibyarura cyangwa uzimuye zijyanye mu murima ukabura zangije zikaba zacika imizi cyane zinabeho nk'urugero nka karoti ntabwo bazikorera ubuhumbikiro ariko ku bindi bihingwa byo bishobora kuba wabitera ako kanya cyangwa se kuba wabikora n'ubuhumbikiro tugereranye mu maro w'ibyo byombi tukajya mu maro gukora mu buhumbikiro cyangwa gukurikirana mu buhumbikiro ndetse n'inyungu byaguha nk'iyo warimo waruvuze ko bishobora gucungura igihe mu gihe waba uteye ako kanya mu byobo cyangwa mu myobo iyo ni inyungu y'igihe nk'uko bamwe bateza ngo gutera mu myaka bishobora gucungura igihe cye ariko twasanze umwanya zimara mu buhumbikiro ntabwo ari munini kurushaho zizamara mu murima kugira ngo zimere ndetse ubuhumbikiro bwo bufite avantage y'uko zanjye mushobora kuzikurikirana niba ari ukuzifumbira wazifumbira mu buryo bworoshye uzitera amafumbire atuma zikura vuba iyo twita amapurifide n'indi abahinzi bamenyereye yatuma imbuto ingemwe zikura vuba rero mu murima munini biragoye ko watambaje murima ugenda usura buri rugemwe cyangwa se buri kagemwe buri cyobo utera bene iyo miti ni uramutse uranayiteye ni igihumbo kuko ahantu mu buhumbikiro ushobora gutera litiri imwe mu gihe wateye semi direct cyangwa se wateye ako kanya mu murima mu myobo ushobora kwatakaza nka litiro 60 z'umuti uri gutambaje mu murima ikindi abakozi biyongera bari gukurikirana izo ngemwe bashobora kukubana benshi niba ari abahetse amapombo niba ari abuhira mu gihe mu buhumbikiro ushobora kohereza umukozi umwe mu masaha abiri cyangwa isaha imwe n'iminota yabikora niba yuhira kuhira niba atera imiti akayitera za nyuma akazikurikirana akazitaho kugeza igihe zihaviriye zigiye mu murima ikindi iyo ziri mu buhumbikiro ziva mu buhumbikiro zijya mu murima zamaze gukura ruba ari urugemwe rushobora guhangana n'ikirere n'imvura n'izuba ryinshi ndetse n'ibindi bibazo igihingwa kigira mu murima mu gihe mu buhumbikiro ushobora kururindiramo niba ari urwurinda izuba ryinshi warurinda niba ari urwurinda imvura nyinshi warurinda ariko mu murima ntabwo warurinda ari igihe habaye imihindagukire igihe urubura rukagwa cyangwa akagwa imvura nyinshi cyangwa imyuzure icyo gihe umuntu wateye ako kanya ashobora kubura umusaruro n'imbaraga yatakaje atera za mbuto no mu gihe bitameze haba hari ikibazo ko usanga hari ibyuho mu murima aho yakabaye ashyira urugemwe rukuze aho yashyize za kwa tubuto duto cyane yinaza cyangwa se ahumbika ugasanga ntizameze ugasanga afite ibyuho mu murima ugasanga umurima wambaye ubusa bikazamusaba izindi mbaraga zo kongera gushyiramo izindi mbuto ibyo aba ari guhumba igihe aho ahomba amafaranga kandi igihe biba ngombwa mu buhumbikiro akenshi turazitwikira tukimara kuzinaza nawe wibaza isaso ushobora gushyira mu murima wose kugira ngo zizamere
ugabasasira murima wose niba ari hektari ntwayisasira kujya zangemwe zawe zizabashe kumera neza kandi stage ibikomeye cyangwa se urwego ruba rukomeye nubwo kubona imbuto zawe zamize muhumbike rero uzazitwikira uzuhire kabiri ku munsi ariko ntuzuhira hektari kabiri ku munsi ngube utakiri utatangiye kujya mu gihombo cyo gushora byinshi ikindi twabizo yuko umunsi zizamara mu buhumbikiro ngo zimere irangane niyo zizamara mu murima ndetse ubuhumbikiro bararusha umurima ko ubwo bwitabwaho kurusha mu murima mugari yego nibura ingemwe ishobora kumara ibyumweru bitatu kujya kuri bine bitewe n'uburyo ubutaka bufumbiye cyangwa se burumbuka cyangwa buvumbuka amashu icyumweru cya mbere aba yameze ibindi byumweru bibiri aba yakuze bibiri kujya kuri bitatu aba yakuze tukayajyana mu murima afite amababi atatu cyangwa ane Ati mukunzi twabanye kuva dutangira iki kiganiro ndiza nashidikanya ko amasomo ageza haryoshye twamaze gutegura ingemwe zacu mu buhumbikiro twazitayeho zimeze neza zigeze igihe cyo kwimurirwa mu murima ese wa murima tugiye kwimuriramo ingemwe zacu cyangwa tugiye guziteramo uteguye gute utegura gute turasanza dutegura amabimba dutegura amabande bigenda bite ibyo bibazo nawe ushobora kubyibaza nkibutsa ko turuganira ku buhinzi bw'amashu ariko bukozwe kinyamwuga bugamije iterambere cyangwa se ishoramari ry'umuhinzi ikintu cya mbere mu murima nk'uko tubizi tugomba guhinga byane byo kwitanga no gutabira no gucoca tukizera neza ko umurima ufite ubutaka bworoshye buseseka hagakurikiraho gufumbira agakurikiraho gushyiramo ishwagara yari ngombwa niba uzi ko ubutaka busharira dushyiramo ishwagara nibura ibiro kuva 25 kujya kuri 50 hana ari ubutaka busharira icyo gihe urwo rwego rwose guca imitabo butarasaye imitabo nabwo ni uburyo bwo gutegura ubugikomeje gutegura umurima wawe w'amashu imitabo rero ni ka karima kazajyamo amashu ntago byemeye ko tuyatera mu kibaya kitarimo cyangwa se ugasanga abahinzi bagiye baca imyobo bateramo amashu batitaye ku mitabo ndetse n'inzira umuhinzi usanze abikoze gutyo uhita utekereza ko ataragira ubumenyi cyangwa se atarabikora nk'ishoramari iyo uteye amashu cyangwa izindi mboga utakoze imitabo cyangwa ngo ukore imitabo ni ka karima kegutse hagati agacamo agaferege ariko inzira haba bitanga inyungu amahirwe yuko niba imvura iguye ari nyinshi amazi ashobora gukamuka mu murima agakamukira muri wa mutabo ndetse n'amazi yo kuhira nayo abagomba gukamuka mu murima ntabwo ishuri cyangwa imboga zigomba kuba zicaye mu hantu hashobora kwaretsa amazi butaka budahumeka neza rero duca umutabo nibura ku mashu ugomba kuba ufite santimetero 160 z'ubugari kugera kuri 200 cyangwa metero 2 z'ubugari uburebure bwo ushobora kugera kuri metero 10 ndetse ukaba wanazirenza bitewe n'uko umurima umeze cyangwa se ureshye ariko ubugari kugira ngo tugiremo nibura 40 yari umurima uri ahantu humutse hakamutse hatereka amazi dutera 40 y'amashu kugira ngo nibura umuhinzi ajye aca hagati muri twa tuyira ashobora kuba yakurikirana 20-20 iburyo bwe haba ari 20 n'ibumoso bwe haba ari 20 y'amashu agomba gukurikirana ubwo ni ukugira ngo tudaca inzira nyinshi niyo mashu meza ashoboka kuko ni igihingwa kigufi mu kubagara mu kuhira mu gutera imiti umuhinzi ashobora guca muri twa tuyira yita ku mashu 20 iburyo n'ibumoso 20 iburyo n'ibumoso ariko hari n'izindi ngaruka z'uko ni indwara zishobora gukwirakwira niba ari bot cyangwa se aho umuhinzi yanyuze akandagira mu murima yavuye mu murima wanduye cyangwa se yasuye igihingwa cyanduye bwa burwayi ahita butembereza hahandi hagati y'ibindi bihingwa ari gukandagiramo niyo mpamvu ari byiza ko agira imitabo akagira n'utuyira turi hagati y'iyo mitabo akandagiramo cyangwa atambukiramo mujya ari kuhira mujya ari gutera imiti ndetse no mu gihe ari kubagara akurikirana igihingwa cye bikarinda kwa gukomera k'umurima cyangwa se bikarinda ikwirakwira ry'indwara bikozwe n'umuhinzi we ku giti cye twamaze gutegura imbuto zacu mu mitabo twamaze gutegura na ya gutegura imbuto zacu mu buhumbikiro zabonetse umurima wacu twawuteguye tugiye cyo gutera ariko mu gutera watubwiye ko umurima iyo ufite ubusharire ushobora gukoresha ishwagara ariko nanone gutera nyirizina so dukenera ifumbire nta fumbire dukenera ni ifumbire mborera ni ifumbire mvaruganda bigenda bite cya gikorwa nyirizina murakoze ngirango twamaze kumva ko ubumbikiro ari ngombwa ndetse n'uburyo bikurikiranwa
ibyumweru bitatu cyangwa bine birashize umuhinzi agiye kwimura zangemwe cyangwa gukora transplanting yego icyo gihe niba agiye kubyarwa cyangwa agiye kwimura zangemwe azijyanye mu murima twabonye wateguwe neza ndetse n'imitabo yaciwe hawakurikiyeho ko amenya ko aringiza inyongera musaruro akeneye ntago umunyongera musaruro zaba ari imbuto nziza gusa umunyongera musaruro zaba akeneye ni ifumbire mborera ndetse n'imvaruganda arabahinzi bazi ko ashobora gukoresha imvaruganda guseka bihagije ari nutekereza ko yakoresha imborera guseka bihagije rero ifumbire kugira ngo ikore neza tujye tubwira abahinzi ngo bikora bikoranye tuba dushatse kumvisha ko imborera n'imvaruganda bikora bikoranye kuko yitere atesha imvaruganda gusa ishobora gucengera mu butaka ikajya kure y'imizi bitewe n'amazi y'imvura cyangwa se n'uburyo n'amazi akoreshwa mu kuhira amazi akajyana kure y'igihingwa kuko n'umunyu ushonga imvaruganda ni nk'umunyu urashonga irashonga ikajya kure y'igihingwa ariko yo yabikomatanyije n'imborera abanza imborera mu cyobo cyangwa se mu myobo yaciye muri wa mutabo twari twabonye ko azaca ubugari bw'imyobo ine hanyuma agakora uburebure bungana n'uko umurima wenda wabuteye akaba yagera kuri metero 10 cyangwa akazirenza muri wa mwobo rero niho abanza imborera imborera nayo igira igipimo ntabwo yafata ibase cyangwa yagitebo ngo agishyire mu mwobo muto ashyiramo urushyi nibura urushyi rumwe rwuzuye yafashe urushyi rumwe rwuzuye ni kimwe n'uko warufata gutya arushyira mu cyobo cyangwa se mu mwobo agiye guteramo rwa rugemwe rwe icyo cyobo cyangwa umwobo ufite nibura santimetero 15 z'ubujyakuzimu ntabwo ari munini cyane kugira ngo kitaba icyobo kinini cyatuma urugemwe rugwamo cyane amazi akaba yanarekamo ni umwobo utari muremure santimetero 15 cyangwa 20 umwobo nawo ubujyakuzimu bwa bugenda bugabanyuka bitewe n'ibyo agiye gushyiramo ashyizemo imborera nibura urushyi cyangwa se amashyi ashyizemo imvaruganda yamaze gushyiramo imvaruganda arenzaho n'agataka kugira rwa rugemwe rutazamanuka rugakora mu mvaruganda cyangwa se akarutera mu mvaruganda nkuko twabyumvise ko ari umunyu uwo munyu ukaba watwika rwa rugemwe rugashya ntirubashe kubaho hanyuma rero yamaze kuzuza cya cyobo itaka amaze kuringaniza umwobo nibwo ateramo rwa rugemwe rwe rugatangira gukoresha ya mvaruganda iri kumwe n'imborera mu gihe imvaruganda iri gushonga ishongera mu mborera imborera ikayifata mu gihe rugemwe ruzarukura rubamo igihingwa gikuru icyo gihingwa kiba kiri gukurura intungagihingwa ziri muri iyo mborera zikomoka ku mvaruganda ndetse n'imborera irimo isanzwe bizamaramo igihe yego ushobora gutegura ko ingemwe zawe zabonetse twazimuriye umurima umurima wacu uteye neza ariko kandi ugomba no kwitwararika ndetse ukanitegura kugira ngo cya gihingwa cyawe kitazangirikira mu murima ese ubuhinzi bw'amashu cyangwa amashu nyirizina ahura n'uburwayi cyangwa si ibyonyi ese iyo byabonetse bigenda bite birwanywa bite kugira ngo wa musaruro wacu utazakendera tukawuburira mu murima agronome arakomeza adusobanurira indi mirimo irimo hagati ni ugukurikirana igihingwa kugeza ugurishije rero mu gukurikirana igihingwa ibice by'ingenzi birangwa no gukurikirana igihingwa ni ukurwanya indwara ni ukurwanya ibyonnyi ndetse no kurwanya ibirari igihingwa kirinze indwara ukakirinda ibyonnyi ndetse n'ibirari bishobora kuba mu byonnyi icyo gihe kiba wizeye ko uzabona umusaruro mwiza kandi mwinshi amashu rero agira indwara zitandukanye indwara tubasha kuzitandukanya n'ibyonnyi ibyonnyi ni udukoko dushobora kuza tukaba twakangiza amababi si ibyo kubishobora kubona ibikoko binini ariko ikintu cyose cyaza ari ikinyabuzima cyaba ari agakoko cyangwa agasimba kaje kurya ku mababi ni icyonnyi ariko indwara nanone ni mikorobe ziza gufata ku mababi ukabona imibereho y'igihingwa cyangwa amababi y'igihingwa agenda ata ubuzima bw'umwimerere dusanga tuzi ku mababi ayo nayo tuba tugomba kuyavura ndetse twayakingiye biba byiza dutera umuti mbere y'uko ibintu birwara nibwo tuba dukoze neza tukayirinda kurwara rero iyo wavuye indwara ukavura ibyonnyi warangiza noneho n'indi mirimo isabwa kubagara no kuba wakuhira mu gihe izuba wenda ryaba ryatse imvura itabonekeye igihe nabyo ni umwe mu bisa no gukurikirana igihingwa cyawe kugeza igihe kibonye cyeze neza ukajyana ku isoko amashu ntarenza amezi atatu kugera kuri ane bitewe n'ubwoko bwayo uba wejeje ukajya ku isoko ugakirigita ifaranga ugatangira gukirigita ifaranga yego mu gukurikirana amashu rero niba twabonye ko habaho kurwanya indwara n'ibyonnyi habaho no kuba kuyabagara
ibyo turi yo toyabagara tuba turwanya ibirare cyangwa se ibyatsi bya bihingwa tuba tutarateye biri mu bihingwa byacu dushaka rero mu kubagara amashu hari amafumbire dukoresha biba byize bibabagaje imva ruganda kugira ngo arushe gushisha no gusa neza bityo bibabagaje imva ruganda bawize kuzagira ishuri nini rigaragara ryarindi bishobora gukundwa ku isoko iyo twateje rero dapu kugira ngo dapu dufasha ko igihingwa cyacu kigira imizi ikomeye kikabasha no kwirwanaho ubwacyo kikaba cyakurura izindi ntungagihingwa ko gifite imizi myiza dapu rero nidufasha iyo twateranye dapu nidufasha ko igihingwa cyacu kigira imizi ikomeye kikabasha kwikururira izindi ntungagihingwa ziba mu butaka mu gihe cyo kubagara amashu rero mu cyumweru cya gatatu dushyiraho ire kugira ngo amashu yacu ashishe agire amababi meza nyuma yo gushyiraho ire mu cyundi cyumweru cya gatandatu dushobora gushyiraho inipeka kugira ngo ishuri ryacu ishobore kubyibuha ariko itanabonetse ya ire twashyizeho iradufasha ishuri gasa neza wakomeje ku kijyanye n'uburwayi cyangwa se ibyonnyi amashu ni igihingwa gikunda kurwara ni igihingwa gikunda guterwa imiti kugira ngo kirinde ibyonnyi ni igihingwa kuko ni ibihingwa bigufi bishobora no kuba byagirana contact cyangwa se kuba byagiraho bihurira cyane n'ubutaka bikaba wenda ubwo burwayi cyangwa se ibyo byonnyi kuba byabigeraho byoroshye amashu ahura nibyo bibazo cyane ntabwo twavuga ko ari cyane ariko ibihingwa byose byarwara kuko ni ibinyabuzima kimwe nuko ikinyabuzima cyose aho kiri kirangwa no kurwara no kubaho kurwara kikaba cyanapfa icyo kiba nibyo biranga ibinyabuzima iyo ikinyabuzima kiriho gishobora kurwara rero n'amashu nuko ashobora kurwara indwara zitandukanye ariko ntibivuze ngo ahura arwara ntabwo twashyira mu bihingwa bigoranye cyane kuko indwara z'amashu zinagoye no kuzivura hari n'aho babasha kuyeza batayavuye bitewe n'agace bayahingamo mu gihe wenda bayahinga ahantu adasanzwe bahinga amashu cyangwa se ibindi bihingwa biri mu muryango umwe nayo rero ntabwo akunda kurwaragurika cyane ariko hari indwara zimwe na zimwe zijya zifata amababi ukabona ku muzenguruko w'amababi biragaragara ko adafite ubuzima bwiza hari n'indwara zo kwipfunyarika nabyo bijya bibaho ariko si cyane hakaba n'utundi dukoko dutandukanye dukunda gufata ku mababi y'amashu ngira ngo abantu bari bamenye ko hari byinshi bashoramo imari ariko n'ubuhinzi ni urwego rwiza rwo gushyiramo imari mu gihe wakoze ubuhinzi bw'imboga witeguye guhinga amashu ndakwizeza ko mu gihe wabikoze neza waba witeguye kubona amafaranga cyangwa se kubona inyungu zikomoka kuri ibyo bikorwa washyemo amafaranga yawe rero ni byiza ko ugira ubumenyi kuri icyo gihingwa ugiye gukora ibintu byose ugiyemo nta bumenyi byanze bikunze ushobora kutabikora neza hari amahirwe menshi y'uko utabikora neza ariko niba wabasha gushaka ubumenyi mu bijyanye n'icyo gihingwa ugiye guhinga nk'uko twabibonye amashu zirikana gukora ubuhumbikiro kandi ubukurikirane zirikana gutegura umurima neza kandi utera amashu ku ntera nyayo uyakurikirane uyarinde indwara n'ibyonnyi ndetse wibuke gushaka isoko mbere y'uko ujya muri iryo shoramari bizagufasha ko byanze bikunze uzagera ku ntego yawe yo kubona inyungu ikomoka ku buhinzi bw'amashu murakoze mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera intambwe muhinzi twabanye kuva ku munota wa mbere kugera aya masaha ikiganiro kirasoje niza nashidikanya ko amasomo uyu munsi yaringira akamaro kuri uyu munsi twigiye hamwe ku buhinzi bw'amashu ariko bwa buhinzi bw'ishoramari aho umuhinzi akora ishoramari mu buhinzi koko agahinga amashu agamije kwiteza imbere ubwo ni ukuvuga ngo agahingira isoko twabonye uburyo bitegurwa uburyo ingemwe zacu tuzitegura neza mu buhumbikiro tugategura ubutaka tugategura imitabo cyangwa se amabande tugakurikirana umunsi ku munsi kugira ngo cyagihingwa koko kizaduhereze y'amafaranga twifuza twabonye kandi ko ari ubuhinzi umuhinzi ashobora no gukoresha amafumbire yaba imborera n'imvaruganda ngo bikora bikoranye bisaba kubikoresha ukabikoresha neza kugira ngo koko wa musaruro uzabone umusaruro wifuza uzageraho kuvana naho kugeza ndizi anashidikanya ko rero ikiganiro cy'umunsi cyaringira akamaro amasomo uyu munsi naho tuyasoreje naho ubutaha umunsi nk'uyu komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe bye bye